Oh, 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 easy now.
Imana ishimwe inshuti za gusengarwa abari ku mugabane itandukanye tubahaye ikaze muri uyu mwanya wo kuramya no guhimbaza ndetse no gusengera ibyifuzo. Uyu mwanya ni umwanya udasanzwe, turimo turababwira ko Yesu akiza apfuka inguma z'imibabaro. N'ubundi mbahaye ikaze kandi mbashimiye ubufatanye abari mu migabane itandukanye y'isi, abari mu Rwanda, abari muri Amerika, abari mu Bufaransa, abari muri Canada, ku migabane itandukanye y'isi, mu Busuwisi, mu hantu hose tubahaye ikaze muri kano kanya, mu mwanya wo kuramya no guhimbaza. Imana igukize kandi Imana ipfuke inguma z'imibabaro ziri ku buzima bwawe. Umuntu wese agendana inguma, kandi inguma hari inguma zigaragara, hari n'inguma zitagaragara, ariko izo arizo zose Yesu ni ujya upfuka inguma z'imibabaro. Reka twinjire mu ijambo, ariko reka tubanze dusenge Imana. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye umugambi wawe mwiza, tugushimiye uburyo ubana natwe, tugushimiye uburyo ujya utwitaho, tugushimiye uburyo ujya uturengera ukaducira inzira mu butayu. Nushimwe n'uhabwa icyubahiro. Nyemera Kristo, umuntu wese ugiye kuzumvira ijambo, umuntu wese uzaryumva, umuntu wese uzumviye indirimbo azahemburwe nayo. Mwuka w'Imana azamushyigikire, ukuboko kw'Imana kuzaganze kuri we. Tuguhaye ikaze na karibu, Mwami w'abami. Tubisabye twizeye mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 64. Turasoma duhereye ku murongo waho wa kabiri. Reka dusome. Haranditse ngo, Mana umva ijwi ryanjye ryo kuganya, kiza ubugingo bwanjye, gutinyishwa n'umwanzi, mpisha inama z'abakora nabi, bangirira rwihishwa, n'imidugararo y'inkozi z'ibibi, batyaje indimi zabo nk'inkota, batamitse imyambi yabo ariyo magambo abishe, kugira ngo barasire utunganye mu rwihisho, bamurasa gitunguro ntibatinya, bihumuriza imigambi mibi, bajya inama zo gutega ibigoyi rwihishwa, bakibwira bati, ninde uzabireba, bahirimbanira kunguka inama mbi, bakibwira bati, tunogeje inama twungutse, umutima w'umuntu wese nibishwe atekereza. Mana ishimwe. Umutima w'umuntu wese nibishwe atekereza, ntibirondoreka. Ku murongo w'umunani haravuga ngo, ariko Imana izabarasa,
bazakomeretswa n'umwambi ubatunguye. Gasubiramo iri jambo kuko niyo shaka kuvugaho cyane. Ariko Imana izabarasa. Nje kukubwira ko Imana igomba kukurasira. Imana nimbigira katibusha ntago mbizi, nimbigira bombe ntago mbizi, ntago nzi mbunda y'Imana. Ariko niko dusomye, Imana izabarasa. Imana ishimwe. Kandi subiremo, ariko Imana izabarasa, bazakomeretswa n'umwambi ubatunguye. Imana ishimwe. Wowe nkurikiye muri kano kanya, tugiye kuganirira ijambo ry'Imana. Abantu bashobora kunoza inama, ngo Bibiliya ivuze ngo abantu bahuje inama, burya bajya bahuza inama, bagahuza inama bakazinoza. Ndajya nkubwira ko ibintu byose byaguhiga uri kumwe n'Imana, igihe kijya kigera Imana igapfuka inguma z'imibabaro. Imana ishimwe. Titre y'ijambo ni ukuba ngo Imana igukize inguma z'imibabaro. Imana igukize inguma. Ibikomere umuntu agira, ibigeragezo umuntu acamo, intambara umuntu acamo, amakuba umuntu acamo, ntabwo azanwa n'ibindi, ntazanwa n'imiyaga, azanwa n'abazima babi barutwa n'abazimu. Abazima babi nababwiye ko n'umuntu utarapfuye ngo bashingure, n'umuntu uri ku isaroga atongera agambana abuze umunamaho. Niwe Bibiliya ivuze ngo bahuje inama, baricara bango tunogeje inama. Uzi yuko ushobora kubaka urugo umunsi wa mariage, bagahuza inama, bagapanga uburyo uzabyimba ibirenge, bagapanga uburyo uzikubita hasi, bagapanga uburyo uzasarira mu bukwe. Ariko ijambo yaravuze ngo Imana igiturasira mwene abo. Haleluya! Imana ishimwe. Imana igiturasira mwene abo. Ushobora no kugira akazi keza, ugasinya kontara ukagira akazi keza, bagahuza inama bakavuga ati iriya modoka agendamo kari agaciro afite, tugomba kumuhitana. Ndajya nkubwire ko ibintu byose biguhiga, ibintu byose n'ibyo utareba, Imana irabiruzi. Imana ishimwe. Imana yacu irabiruzi. Wowe numva, nubwo ubona bikomeye, nubwo ubona nta nzira, nubwo ubona nta cyerekezo, ndagira ngo nkubwire ngo Yesu afite imbunda ikomeye. Bibiliya ivuze ngo ariko Imana izabarasa, bazakomeretswa n'umwambi ubatunguye. Imana nigukize inguma z'imibabaro. Imana ishimwe. Imana ikurasira abanyamashyari, ikurasira abagambanyi, ikurasire ibigusubiza inyuma, ikurasire bagutongera, ikurasire abazinga, ikurasire abarara bacuragura, ikurasire abahiga amashuri yawe, ikurasire Imana ikurasire za nyabingi zakujengereje. Nubwo bahuje inama bakajya kubishaka hanze, naho bajya hariho hose mu ijuru hari Imana ijya ibirasa, kandi bagakomeretswa n'umwambi w'ijuru. Ntabwo ari umwambi w'abana b'abantu. Yo, Imana ishimwe. Imana ikurasire. Haleluya! Ndatangaje ngo Kristo afata imbunda akurasire ibikuzengereje. Numva umwuka w'Imana ambwira ngo hari ijuru rize kukurasira. Imana irase, ikuraho impfu, igakuraho karande, igakuraho gukenyuka. Imana ishimwe. Iyi ndirimbo turimo turamenya yavuze ngo ajya apfuka inguma z'imibabaro, apfuka inguma z'imibabaro y'abakunzi be ibihe byose. Ubanye n'imibabaro mushiki wanjye, ubanye n'agahinda papa, ubanye n'ibigisuzuguro mwa mubyeyi we, ariko Yesu napfuka inguma z'imibabaro yawe. Yesu napfuka inguma. Warakoze biranga Yesu apfuka inguma. Yesu akupfuka inguma. Ndagira ngo dusenge. Yesu nagupfukira inguma.
Imani shimwe Auri muri America uryamanye inguma Auri muri Canada waburyamanye inguma waburi mu gipangu kiza ariko uryamanye inguma z'imibabaro ariko Yesu nagupfuka inguma z'imibabaro ibyo izo nguma abantu bataruzi Yesu azipfuke Yesu akurasire ibituma ugenda n'inguma abantu benshi bagenda n'ibikomere abantu benshi bagenda n'ibigeragezo hari inguma z'ubupfubyi hari inguma z'uburwayi hari za kanseri zateye hari za covid zateye hari za keragi nazo nizoroshye umva hari ugusazira iwanyu warize ntacyo wabuze ariko ukabura umugabo hari ukubura umugore uri umugabo mwiza uri umusore mwiza ntacyo wabuze ukagenda n'inguma awurambagize bakakwanga ukagenda n'inguma ukaryama n'inguma hari ukurangura ibyo uranguye byose bikaba birahiye izo ni inguma z'imibabaro muri iyi si hari inguma z'imibabaro mwa bantu mwe mugurikiye gusengarwa muri iyi si hari inguma z'imibabaro ariko Yesu akurasira ibigutera inguma z'imibabaro manishimwe Imani shimwe muri isi harimo ibibazo umuntu umutima hari ugushobora kubaka inzu yagera ku gisenge hejuru ikahagarara kubera bahuje inama ibyo wari wishyikiza byose bikanga byose inzu ikazana uruhumbu inzu ikagwa matafari akanyagirwa ibintu bikanga impamvu wazamutse ukagira agatugagama ntabwo ari ukuri umuswa oya hari abantu bagenda bagahuza inama bitwa bazima babi umuzima mubi ni umuntu utarapfuye ngo bashingure uyu muntu arazengereza abantu uyu muntu ashaka kuzengereza iterambere ry'abantu ariko imana igukize igupfuka inguma z'imibabaro none se mwibwira yuko wibwira ko kuba ufite umuryango muri utahinguka ni uko asutabaza nuko uzi ko harimo abazima bari mu muryango ariko imana igupfuka inguma z'imibabaro mu izina rya yesu ndagira ngo ngusengere wowe nkurikiye imana ihindura amateka yawe imana igukize ikimwa inguma z'imibabaro uzi kuno uzi kurambagizwa n'abahungu batanu bose bakwanga uzi kuno umuntu aryamana inguma z'imibabaro uzi kuba uri kwitegura mariyaje baratangiye kugura amasafuriya baratangiye kugura amakanya ukajya kubona ukabona uko burapfuye kubera abazima babi imana yewe we imana igukize inguma z'imibabaro pe nubwo umwuka w'imana abwiraga imana ndagasira ngo bahuje inama baricara bajya inama barahuza ngo barasire utunganye ngo bamurase igitunguro badatinye ntibatinye kukurasa igitunguro ni ukuba wari umeze neza wajya kwihusha ukisanga mu bitaro bikomeye wari muzima utarugeze urwaye ukaba uraswa gitungo ariko mwijuru hari imana igikuraho imbaraga z'abapfumu n'abafunikoni imana igahindura amateka imana igupfuka inguma mama imana igupfuka inguma wa musore imana igupfuka inguma wa mubyeyi imana igupfuka inguma wa mukobwa ahita wenda mbangwane ma imana igupfuka inguma ndagira ngo dusenge wowe umurikiranye muri iki gihugu wowe umurikiranye uri hanze y'igihugu wagiye hanze biranga inguma zirakwisha z'imibabaro ariko uyu mwanya muzane ijambo rivuze ngo Yesu akurasire ibyari byitambitse mu muryango wawe ibyitambitse mu mikorere yawe ibyitambitse mu muryango wawe ibyitambitse ku bana bawe Yesu nabirase mu izina rya Yesu mana mu izina rya Kristo wa Nazareti uri imana y'ububasha uri imana ikomeye uri imana ifite imbaraga uri imana ifite ubutwari uri imana ifite ubushobozi uri imana ipfuka inguma uri imana ishobora byose ntabwo umuntu yabasha kumenya ibyo yahuje inama uko bingana ariko muri kano kanya turasenze buri muntu wese udukurikiye muri kano kanya ngo mupfuke inguma z'imibabaro hari inguma afite hari inguma z'ubugumba hari inguma zo kutagira akazi hari inguma zo kudashaka hari inguma zo gukora bikanga hari inguma umuntu agenda akarangwa no kwiyahuza ibiyobyabwenge
kubera kwa ibintu byose bya izo ni nguma zimibaba ariko nasenze muri kano ka uyu mwanya umfuka uyu muntu inguma wari udukurikiye wese turavuze ku mupfuka inguma umurasire imbaraga zimurwanya uzirase nkuko ijambo ryawe ryavuze ngo ariko imana izabarasa bazakomeretswa n'umwami watunguye uwiteka ubirase urasaba rose urasaba gaba urase zakara urase gaja witwa mandola utesha agaciro imbaraga z'umubiri urakoze uwiteka kuri imana ibikoze kandi urakoze ko ibi byifuzo by'abantu bawe ibi byifuzo by'abatuye isi ibi byifuzo by'abakurikira gusenganwa byose turabizamuye tubishyize mu biganza byawe ngo buri muntu wese umusubize bitewe n'uko yize buri muntu wese umusubize bitewe n'uko yakwize tubisabye twizeye mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amen imana ibaha umugisha yesu agupfuke inguma z'imibabaro kandi yesu akurasire ibyahuza inama mu izina rya yesu amen bye bye